Wabyumva neza ukuntu iyi filime yageze ku isoko se cyangwa ku masoko agiye atandukanye hirya no hino, igatwika cyane, kandi ikaba yaragaburiye n'abasobanuzi benshi cyane bagiye batandukanye bo mu bihugu byo hirya no hino. Rero iyi filime ya Profesa rero ni filime yatangaje kandi cyane, kandi ikaba irimo ubwenge bwinshi cyane. Uyu mugabo rero ngo ni Profesa, rero aba afite ubwenge bwinshi cyane, aha aba akorana n'abo bagabo mu kwiba za banki. Profesa rero ni akahe gahigo rero yaheze kugira ngo abashe kuba yakora iyi filime? Profesa yagiye ku masitudiyo agiye atandukanye hirya no hino, agenda avuga ko afite filime yanditse ariko akaba akeneye ubufasha. Nta mafaranga yari afite yo kuba yafata iyi filime ngo abashe kuba yayijyana kuyeditingisha ngo bibashe kuba byakunda. Abaproducer benshi cyane yagiye abwira bagiye bamutera utwatsi, bitewe n'uko bumvaga ko iyo filime itakundwa cyane kandi yari irimo n'amafaranga menshi cyane, kuko hari harimo n'ibikoresho. Sibye studio imwe yonyine yamwemereye, ariyo bita Bollywood, ariyo yasinyanye n'amasezerano, ati: "Nubwo tugiye kugukorera iyi filime, ariko tuzatwaraho 1/2, nawe atwaraho 1/2." Profesa niko kwita rero yahise ashaka abakinnyi rero babizobereyemo, rero abasha kuba yagenda abigisha uko iyi filime izabasha kuba yakorwa. Rero Profesa rero yatangiye kugenda abatoza cyane, mu kubatoza bagenda babimenya. Iyi filime rero yabaye yarahitinze cyane mu bihugu bigiye bitandukanye, ndetse n'inaha mu Rwanda, kandi ikaba igikundwa. Kandi mu gihe bagitegereje n'igice cyayo cya kabiri, abantu benshi cyane bagitegereje. Andika muri comment tubwire indi filime twazagukoreraho kugira ngo ubashe kuba wazamenya uko ibintu byagenze. Ese ushaka kuzamenya ukuntu yashutinzwe? Kanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri iki kiganiro. Ngiye twabanaga muri iki kiganiro rero yari Kwizera Jean de Dieu. Ubutaha nzagaruka mbabwira iyi filime, amafaranga yatwawe n'uburyo yashutinzwemo kugira ngo ibashe kuba yagera hanze.